Haleluya. Nitwa Mukamurigo Dorosera. Navukiye Igitarama, ari yitwaga Iburinga, segiteri yari Nyarutovu. Ubu ngubu hasigaye ari Muhanga. Ubwo rero reka dutangire dusenga kugira ngo dukomeze gahunda tugiye kujyamo. Mana, turagushimiye kandi turaguhimbaje. Tugushimiye ko ukomeye, nta yindi mana iriho ihwanye nawe. Uri Alufa na Omega, itangiriro n'iherezo, nta wakubanjirije nta n'uzaguheruka. Tugushimiye rero ko ubuzima bwacu bufite mu biganza byawe, izina ryawe nirishimwe. Kandi ijambo ryaratubwiye ngo uwo wafashe mu biganza nta kibasha kumuvunuramo. Turabigushimiye rero ibyo byose. Tugushimiye iki kiganiro tugiye kujyamo, bidufashemo dukomeze. Kandi data twese uri mu ijuru n'ababyumva ubahe gukomera mu izina rya Yesu. Abumva ubu buhamya ubahe gukomera, izina ryawe nirishimwe. Turagushimiye rero, tubisanze twizeye mu izina rya Yesu, amen. Ndabashimiye rero abo dutangiranye iki kiganiro. Ngiye kubaha ubuhamya bw'imibereho kugira ngo nyine n'ababyumva babashe gukomera muri uru rugendo turimo. Niko ijambo ryaratubwiye ngo tujye dukomezanya muri ibi bihe turimo. Ndabashimiye rero, reka dutangire. Navukiye aho nababwiye Igitarama. Mama yapfuye mfite imyaka 5. Nyuma yanjye hari umwana umwe, uwa gatatu yapfuye ari wabyara. Ubwo yapfuye ari ku kiriri. Ubwo rero muri iyo myaka 5 papa yahise ashaka undi mugore, baza gutandukana. Mbese papa yapfuye amaze gushaka abagore bagera nko muri 7. Ubwo ngeze mu wa 6 nyine narize, nibwo naje i Kigali, njya ku Kimisagara. Intambara yabaye ariho mba, tuza guhunga tugera ku Kibuye. Nyuma rero tuza kugaruka nyine, ndagenda ncagagura kuko ubuhamya buba ari burebure, kugira ngo wenda tuze kugera aho wumva nawe wakwisanga. Ubwo rero nza kuzava ku Kimisagara ndi umukobwa, njya Zeneya mbayo kwa mukuru wanjye. Ubwo njya gushaka akazi ko mu rugo. Mbese ubuhamya ni burebure. Ndagenda njya ku Zeneya nkora akazi ko mu rugo, baza kundangira i Nyamirambo. Ngeze i Nyamirambo rero umuhungu rero ambeshya ko nkunze, abanteye inda. Ntabwo twajya muri detaye y'ukuntu mbese yayinteye, namwe murabyumva nyine yarayinteye. Amaze kuyintera amubwiye ko yayinteye, arambwira ngo si utera inda wenyine. Ubwo nza kuvayo, nza gukomereza akazi ko mu rugo Zeneya. Nshaka kandi nyine, ariko mpageze mbabwira ko ntwite. Naragakoze, mu gihe cyo kubyara baransezerera, ndataha njya kwa mukuru wanjye. Ngezeyo nabyaye mba kwa mukuru wanjye. Aho kwa mukuru wanjye rero nahagiriye ubuzima bubi maze kubyara. Mbese nagize ubuzima butari bwiza. Narwaye bwaki. Mukuru wanjye uwo nguwo sinamubonaga, ntiyatekaga. Mbese ndwara bwaki, niga centre de santé. Mbese tukajya tujyana ibyo guteka. Abantu mbese barwaje bwaki barabyumva. Tujye kwa muganga aho ngaho twaryaga ibiryo bivangavanze: umuceri, ibishyimbo, ibijumba, ibirayi, imboga z'ibyatsi, ibisusa, imyumbati, mbese soya, indagara, ibintu byose mbese bivangavanze nibyo twaryaga. Ariko biragenda nyine binkiza bwaki. Bankamiraga amata y'inka. Niga aho ngaho kwa muganga. Mukuru wanjye ntiyari abizi ko nigayo, kuko we ntiyamenyaga n'ubuzima bwanjye.
kandi tubana. Noneho rero ubwo ngubwo baduhaga ibigori bya bindi bisatuye, ubuto, mbese baduhaga pate jaune, ibintu mbese turi bucyure tujyana mu rugo tujya kurirayo. Twajyagayo rimwe mu cyumweru, ariko muri uko kurwara bwaki nyine Imana yagiye ibana nanjye. Najyaga ndota inzozi kuko nari mfite ubuzima bubi, najyaga ku munzani aho kugira ngo nunguke nkagenda mpomba. Naje kugera ku biro 43, ndi umukobwa nawe mfite ibiro 74. Muri ibyo biro rero mbonye bigenda bihomba, ndavuga nti ngiye gupfa, ndeka kujya ku munzani nkajya nshyiraho umwana, kuko ukuntu nari imeze n'ubundi n'abantu bajyaga bambona nyine bajyaga bavuga bati dore umwana ahetse undi. Noneho rero mukuru wanjye yari atwite ariko simbimenye. Ubwo umwana agize amezi 5, mukuru wanjye aza kubyara. Amaze kubyara aza kuntuma, antuma ahantu kujya kumwishyuriza. Ndagenda njya kwishyuza, nje rero nsanga araryamye. Inzu yari icyumba ifite na saro ariko y'ibitaka nyine y'ibyondo. Noneho nsanga araryamye agaramye ku gitanda. Ngewe nasasaga agasambi muri saro, akaba ariho ndyama n'umwana. Noneho ubwo nje rero ngira ngo arasinziriye, nururutse umwana, turaryama, ndamuryamisha mucomeka ibere. Ubwo ngubwo kwa kundi yari amaze guha umwana ibere, arabyuka araza afata amaguru arakurura, asohora avuza induru ngo ndamwishe. Ubwo abantu barahuruye, twari duturanye, baraza. Bahageze rero atangira kunyita umugome, ngo ndi gukubita umuntu uri ku kiriri. Ubwo negutse mu kweguka, icyo ubwo ari kunkurura nyine neguka, abankubise ingumi mu jisho, ijisho rirabyimba riragenda rirarengerana. Noneho rero ubwo nza kubwira bari bari aho, mbereka mu rubavu hari hakobotse, mbereka n'ijisho, nyine barebye babona mbese nyine nawe murabyumva ikibazo aho cyari kiri, bahita babona ni njye wakubiswe. Ubwo bamusaba ko atagomba kunyirukana nijoro, areka nkaryama nkazagenda akabukeye. Bwarakeye rero ubwo ngubwo hari umudamu twari duturanye, ubwo ndagenda nyine arancumbikira. Hari umusaza wabaga ahantu kuri sheri bamwitaga Muzungu. Ubwo ndagenda nyine njyayo, ngezeyo ampa 3,000 ngo byo kujya kugira nyine gutangira ubuzima. Ati genda utangire ubuzima nawe ukure, mbese ureke kubangamira mukuru wawe. Noneho ubwo byo 3 ndagenda nibaza ukuntu nzakodesha. Icyo gihe twise mfite imyaka 19, nabyaye mfite 20. Urumva nyine sinari mutoya ariko sinari nanakuze cyane ku muntu w'umukobwa, cyangwa se nari maze kuba umugore, ariko mbese kwibana biba ari ibintu bikaze. Ubwo mbaho ngaho kuri uwo mumama wari uncumbikiye, mama ari cyumweru, ariko nkabona nanjye nyine ndi kumubangamira. Ubwo hari undi mu bukecuru wahabaga nyine bamwitaga mu Masurugutu, yangiriye neza. Ubwo niwe yantumyeho, ndagenda ampa igikoni baryaga bacanamo, kuko yari yaravuye aho ashaka umugabo inyuma aho gaho aho yari atuye. Mba muri icyo gikoni, nsangamo icyitwa imbaraga zirandya, mbese umubiri uragenda ubigikara, mbese ukajya ureba umuntu nyine ukamuyoberwa. Murumva n'ubwo buzima nari mfite n'ukuntu nanganaga n'ibiro nari maze kugira, mbese byari ibintu mbese utamenye isura. Noneho muri iyo nzu rero nari ngiyemo, imbere hari izindi nzu 2 zabagamo abantu b'abasore. Ubwo murumva nari nkirwaye bwaki. Aba basore rero
mwana amaze kugira nko mu myaka 2 n'igice gutyo haza umusore nyina nsaba amazi yo kunywa bamwitaga TZ. Ubwo aza kwinjira ansaba amazi yo kunywa, ubwo nanjye ninjiye rero njya kuyamusukira, yari yo kunywesha ibinini imbwa yari yaramuriye. Yamusukiye nyamuzanira hanze, arambwira ati se ati ko nta mwana tugira mu rugo turi abasore, ati ibi binini nkaba ndeba bivangavanze. Arambwira ati ko hari ninjoro, ati nshanira ndebe ukuntu mvangura bino binini. Ubwo ninjiye njya gucana itara ngo arebe nyine uko avangura, imuzanira arebe uko avangura ibyo binini. Noneho nkaho yagategereje, ubwo ahita yinjira. Ubwo turarwana nyine, yasohotse nsamye indinda. Noneho rero sinkamenye ko nanatwite, nkajya mbese nkumva nta n'icyabaye. Ariko nyuma nyine hashize nk'ukwezi mbese mbura namwe gahunda. Ubwo rero urumva abana bari babaye 2, uwa mbere ntacyo yamariye, mbese kuva ubwo yambwira ngo si hoteli nda wenyine, sinongeye kumubona. Narenze mbyara uwo wa 2 ntaramubona, n'uwo wa 2 ntacyo yamariye. Mbese byari ibintu bikaze. Bahise bimuka muri icyo gipangu baragenda, ariko nyine ntibajya kure, bajya hafi. Ubwo rero narenze mbyara ntarabona n'ikigoma cye, kugeza na n'ubu ngubu umwana agize imyaka 17 yafashe irangamuntu. Mbese cyakoze nashatse nomero ze za telefone baravugana, ariko mbese by'abagabo ntacyo murebaho. Mbese amaso yanjye nyahanga kuwiteka. Imana ishimwe, ndashima Imana rero ko yankomeje ikagenda ingirira neza. Kukirira aho ngaho nabonye Imana, mbona intunga, mbona mbese irahankuye, yagiye ikorera mu bantu. Nubwo niyo mibereho mbese nagiye mbona Imana mbese ikanyura mu bantu. Ubundi Imana ica mu bantu, ntago tuzabona ije n'amaguru ngo iraje. Imana ica mu bantu. Ndashima Imana rero ko uwo mwana yarakuze, ubu ni umusore. Nyuma rero haza kuza undi, azambwira ko azamfasha kurera abo bana. Noneho rero mbanza kureba ibintu abagabo bankoreye, ndavuga nti ibintu abagabo bankoreye nta mugabo nzashaka. Mukuru wanjye arambwira ati urabona uzaguma muri ubu buzima bikagenda biti. Mbese nanjye ukuntu twaje kubana, mbese imva n'ibintu birebire. Ubwo yaje ambwira ko akunda abana, ntiyigeze anambwira ko ankunda. Mbese yaje akunda abana, agafata abana akajya kubagurira amata, nkayaza nkababura. Ubwo yaraye aho rimwe, yari umunyonzi, ajya Ziniya kunyonga. Mu mutaha rero arataha, bukeye aragaruka, ariko mbese ndamwangira. Noneho birangije agiye bukeye nyine ngo barara bamushaka, abahungu babanaga bavuga ko bamubuze. Ubwo rero asubiye ku gasima mu gitondo, ubwo asanga inkuru yagezeyo bavuga ko yarongoye, yaraye mbese ashatse. Noneho rero ubwo ahita aza aravuga ati n'ubundi byarangiye, sinzasubira kubana na bariya abahungu. Nuko twabanye turabana, twatimaze umwaka hafi n'igice ntaratwita. Mwese nyuma nza kubyara umuhungu ugeze amezi 9 arapfa. Ariko nanone biranga, mbese abagabo bambera akaga, bambera mbese ikibazo. Nta gitenge cye nabonye, nta biryo bye nabonye, kandi nari nzi ko ninjiye mu buzima. Mbese ubwo biranga, mbese nuko ubwo
nyuma rero nasamye undi nyuma yo gupfusha uwo mwana yagiye inda igize amezi 4. ubwo ngubwo nza kubyara, maze kubyara umwana agize mu mezi 9 nibwo nakijijwe. ubwo ngeze nyine uko nakijijwe, ukuntu nakijijwe. ubundi nakundaga kunywa inzoga, ariko kunywa inzoga mbese sinyinywe ku buryo niyandarika, sinyinywe ku buryo hari umenya ko nanyweye. najyaga mva, nabaga i Murambi nkajya kunywera nka Ziniya navagayo nkanyura ahitwa mu Gakoki, hari ishyamba rero nkarinyuramo nkasenga Imana. icyo gihe nari ntarakizwa, nkajya hari igiti nkagenda nkacyegamira nkavuga ngo Mana, nabonye ugirira neza abantu, nanjye wangirira neza bikemera. nubwo nasengaga gutyo nari ntarakizwa, ariko Imana iza kunyumva impa agakiza. navuye ahantu narindi njya ubwo nari ngiye Ziniya, nzi ko ngiye nyine gushaka icyo kunywa. noneho ngeze mu nzira hari ahantu basengeraga, ariko ntabwo nari nzi ko basenga. noneho nza kuhasanga nyine umugore, ndamusuhuza, arambwira ngo karibu. ndavuga se uyu muntu mpa karibu, ariko nkajya mbona harimo abantu barimo kwinjira. ndavuga nti rero hari igihe baba babatuye, reka ninjire nanjye ndebe ko nabona mbona hari icyo mbonye nyine cyo kunywa, ntaho ndaba nkigiye. ninjiye rero ubwo nicaye nsangamo abagore. ubwo ngubwo ngiye kumva numva nyir'urugo aravuze ati isaha irageze, reka tuzamure ibendera ry'Imana. ubwo rero batangira gusenga. basenze rero kuko iwacu twari duturanye n'abarokore, kandi hari n'abantu nyine bo mu miryango b'abarokore b'abapasiteri. urumva iby'abarokore nari mbizi. ubwo barasenga, barangije bararirimba. ubwo baririmbye bampa igitabo, nanjye mba ndaririmbye, turaririmba. ubwo ngubwo baza kuvuga bati tugeze mu mwanya wo kwatura. ubwo baratura, nanjye nkajya numva nyine uko batura, nanjye nza kwatura. ubwo nanjye rero ntangira natura nsubiramo ibyo bavuze, mvuga nti Imana imbabarire amaganya, Imana imbabarire mbese kudakora umurimo wayo neza, Imana imbabarire intege nkeya, mbese ngenda nsubiramo ibyo batuye. ubwo rero birangije ngiye kumva abarokore barabyumva, bazi ko Imana ivuga, ariko nari ntarumva aho Imana ivuga. ubwo ngiye kumva rero numva Imana itangiye kuvuga nyine muri ayo masengesho. itangirira ku muntu wa mbere imubwira iti mwana wanjye, undi iti mwana wanjye, ingezeho iti umva nkubwire mwana w'umuntu. noneho uwo munsi njya kugenda hari haje abagabo bagera nko muri 5. umwe ambwira ati ko wibana waretse nkagukodeshereza inzu tugapanga. ndamubwira nti rwose nta kibazo. noneho arambwira ati noneho ndibuza n'amafaranga ushaka inzu ya 4, noneho mbese uzimuke tuyigemo. undi azambwira iya 6, hari n'uwaje ambwira iya 12, undi azambwira iya 8. noneho mbese nkajya numva ayo mafaranga ni benshi, ndavuga nti yose ndayarya. ubwo rero birangije ninjiye aho ngaho turimo gusenga, ngiye kumva numva Imana irambwiye, irimo kumbwira, irambwira iti na biriya bigabo uko byaje bishoreranye, ariya mafaranga ntayo uri burye. noneho rero ubwo irambwira iti uri bubarebeshe n'amaso, ariko ntayo urya. nagiye kubona rero mbona umwe araje, yaza akagarukira ku muhanda ntagire icyo ambwira. uko bari baje niko nagiye kubona mbona batonze umurongo bahanyura, ariko ntihagire ugira icyo ambwira.
ndavuga nti ariko kuvayo ndavuga nti siriya ni Imana yavugaga, nyine nkajya numva si Imana, kuko najyaga numva nyine ngo abarungi ngo hari ikiyoka cyiza kikagira, nkavuga nti iriya ni inzoka. Noneho njyewe nagiye nsubirayo nkurikiye kuzareba iyo nzoka mbese ngo nyibone pe. Noneho rero bajyaga basenga buri munsi, bagasenga saa 9, ubwo murumva sinasubiye ku kabari, ahubwo najyaga gusenga. Noneho ku munsi wa 4 rero nibwo Imana yambwiye, irambwira ati umva mubwire mwana wanjye, irambwira ngo ntago ndi inzoka, ndi Imana, irambwira ngo kandi naraguhamagaye, irambwira ngo kubera ishyaka wangiriye, irambwira ngo ntawe uzakunkura mu biganza, mbese irirahira, irambwira ngo ngiranye isezerano nawe. Kuva ubwo ngubwo murumva nari mfite umwana w'amezi 9, abo ngo bagize imyaka 13. Urumva rero maze imyaka 10, afite imyaka 14, urumva mfite maze imyaka 13 nkijijwe. Kandi rwose numva nkomeje, numva nta kizambuza gukomeza uru rugendo, mbese numva nkomeye. Noneho rero muri uko gutangira gusenga, hari igihe Imana yambwiye, irambwira ngo ngiye gutangira kugucura. Kuncura sinari nzi ngo kuncura ni ibiki, noneho ndayibwira nticura. Abandi barambaza bati ibyo urimo kwikiriza urabizi? Ariko nkaba nari ntangiye kugenda nyine nsobanukirwa. Ndababwira nti wavuga ngo hoya wicura iracura, nuvuga ngo cura iracura, nuvuga ngo wicura ni hahandi iracura. Mbese nasomye ijambo rirambwira ngo ntago umubumbyi ikibumbano cyabaza umubumbyi ngo urabumba uti, ngo ahubwo ngo umubumbyi ngo afata ikibumbano mu ntoki ze ngo akabumba uko ashaka, ngo iyo havuyemo ngo igikoresho adashaka ngo arongera agahomborera mu ntoki ze, ngo akongera agatangira akabumba bundi bushyashya. Ubwo rero muntu uri gucurwa emera ucurwe kugeza ikuyemo igikoresho mbese yishimira. Ndashima Imana rero yagiye icura. Ubwo ngubwo urumva imbere iyo ngiyo nagiye nkubitana n'inzara, ariko nkajya ngenda nyine mbona ingirira neza, mbona Imana, ariko ivuze ngo itangiye gucura, umva iracura. Mbese iya nzara ntazi ntabonye, mbese nkubitwa n'icyitwa inzara, Mana yanjye nkajya numva ndapfuye, inzara iraza, noneho nambara ubusa, mbese ibintu biraza binyirundaho. Abana nta mwenda, mbese urumva nari ngize abana 3, n'ubu ngubu nibo ngifite, nta wundi nashyizeho kuko nakiriye agakiza. Nubwo nyine nubwo nta nababyaye ntabishatse, ntabigizemo uruhare, numva ntabishaka, ariko Imana yaje kumbwira, irambwira ngo ntukibaze ku bana. Najyaga nkunda kuvuga ijambo mbese, ariko nkarivuga batumva, nkavuga nti wampere ibiryo ibinyendaro byanjye. Imana rero iza kumbwira, irambwira ngo ntuzongere kunyitira abana ibinyendaro, irambwira ngo ni njye wabaguhaye kandi ni njye uzabarera. Imisezerano ry'uko baziga, ubu ngubu bariga. Mukuru yarageze ka Kigali, yigaga mu wa 4, ukurikiraho yigaga hano i Murambi SB, umutoya yigaga mu wa 5 primaire. Murumva ko ntako Imana itagize, ariko mbese muri ubwo buzima nagiye mbona Imana. Ubwo ngubwo iyo nzu nakirijwemo mbamo nayimazemo ibyumweru 2, irambwira ngo igiye kunyimura, ibinyimuye mfite 1,000 cyonyine. Inzu nimukiyemo, uwo musaza nyirayo nyine yari inzu yari ifite ibyumba 2 na salo, noneho kuyijyamo
umusaza nyine nagiye kuyishaka inzu ndamubwira nti mfite igihumbi nta yandi nzajya ngenda nyaguha. ubwo ngubwo rero arambwira ati nta kibazo yampa. ubundi iyo nzu bayikodeshaga 7,000 ariko ukuntu Imana ikora njye byaranshanze, mbese ntiwamenya imikorere yayo. nuko ninjira muri iyo nzu, ubwo ngezemo ya mafaranga namwemereye ko nzajya nyamuha ndayabura. bigeze aho umusaza rero arambwira ati noneho rero wowe wampa 200, wampa mbese uko yabonye, wampa senkane, ati uko uzajya uyabona ntukajye ugira ikibazo. ubwo rero uko nayabonaga niko nayamuhaga. noneho naragendaga nyine nabona 200 nkaza nkayamuha, nabwo hashize nk'amezi nkangahe. mbese iyo nzu nayimazemo umwaka n'amezi 2. nza kwimukamo bagiye kuzivugurura. noneho njya mu Imana irambwira ngo igiye kunyimura, mbwira kandi ko izanyiyimurira. noneho ubwo uwo munsi irambwira ngo nitunganye ngo iranyimura. ubwo ndafura, mbese ndapakira ntegereza Imana ko iri buze kunyimura, nkibaza ahantu iri bunjyane nta nzu ntawushatse, mbese biranyobera. ariko nko mu masaa 2 ngiye kubona mbona mukuru wanjye araje arambaza ati ese bimeze bite, azanzaniye ibijumba. ubundi ntiyajyaga nsura, n'ahantu aba byanshobeye ukuntu yahamenye. mbona azanye ibijumba ngo ntekere abana, ndamubwira nti ntago ndi buteke, ntabwo ngiye kwimuka. arambaza ati ese ugiye kwimukira hehe? ni ntago ndahamenya, ntanjye ntegereje Imana. ubwo rero aravuga ati ariko barokore barabaroze mwarasaze. nuko birangije rero aravuga ati reka nicare ntajye nze kureba iyo Mana wawe ahantu iri buturuke. ubwo birangije aricara arasinzira yicuye, abona Imana ntiraza. ariko abwira abana ati nimuze tugende, nyoko ategereza iyo Mana ye tuzarebe igihe izazira. ubwo bazamukana, hari havuye umuntu mu kanya arambwira ati noneho ushaka ahantu uri bujye n'abana mucumbike, ibintu ubizane mbe mbikubikiye. ubwo ngubwo twahise dukurikira uwo mukuru wanjye, ndagenda namazeyo ibyumweru 2. mu byumweru 2 njya gushaka inzu, mbona inzu y'2,500. umuntu wayanyatse ngo ajye kuyinyishyurira nari narabajije, yari inzu nari ntarayibona nyine. yarambwiraga ati ni inzu nini. nkigezemo ku munsi wo kuyijyamo nsanga ni inzu, mbese nashyiragamo uburiri, akamatora nari mfite kari akamatora k'agasempure nyine, kano k'akanyeshuri niko twaryamagaho. noneho ubwo tuyigezemo nakaramburamo nyine matora ntijyemo, kakikuba hepfo. ubwo nyine ku buryo niyo twaryamaga abana narabarekaga bakaryama, nkarara nicaye negamiye kuri iyo nzu. kuko mbese urebye ubwo buriri bwajyagamo imbere hagasigara ahantu dutereka aya masafuriya, kuko ku manywa narabisohoraga n'ibijerekani hanze, kugeza ubwo n'ibijerekani babitwaye nsigara nta n'ijerekani mfite. noneho rero ubwo nayimazemo umwaka n'amezi 2. nyuma nza kujya gushaka ikiraka. ubundi akazi nakoraga byari ibiraka, nafuriraga abantu. aho mbonye ikiraka cyo guhinga ngahinga. ubundi mbese ntumbwiye ati nkuburira, hari n'uwambwiraga ati njyanira umwana kumukingiza. mbese icyo wambwiraga cyose naragukoreraga. cyabaga mbese icyo napfaga ni ukubona icyo mpabana bakarya. noneho hari ahantu Ziniya, hari ahantu mu bakire nyine nari narabamenye turamenyana, mbese nkajya ngenda nisanzuye. nakundaga kujyayo rero, najyayo nkagenda nkibwiriza
hari ahantu babikaga ibiceri nkagenda nkafata amafaranga nkajya kugura isabune nibwirije ntawe umbwirije, nkagenda nkafata imyenda ngafura ibyombo nkoza bakabyuka narangije mbese ibintu nashyize ku murongo. Noneho igihe basohokeye mbese bagasanga ibintu mbese bimeze neza, noneho nkababwira nti ubu ndagiye, bagahita rero bavuga bati umushakira itike. Urumva nawe umuntu wakoze gutyo kandi yibwirije ntiwabura kumusezerera neza. Noneho rero ubwo tuguma muri ubwo buzima. Nyuma ndaho ngaho aho nari narimukiye muri iyo nzu, maze muri ako kazu nabagamo mvuye aho Ziniya ndahaza rero ngeze mu rugo nsanga abantu banyimuye, nyoberwa nyine uko byagenze, ariko Imana yambwiraga yajyaga imbwira ngo ndakwimuye ndakwimuye. Noneho ndaza hari inzu bari baravuyemo y'icyumba na salo, nayo nyine urumva byari ibyondo. Noneho nsanga banyimuye, nsanga ntari ririho ibintu byose bateruye barundamaho. Noneho nahingutse abana bavuga ngo mama nkumi yimutse. Hebye rero mbona muri iyo nzu yanjye koko nta bintu birimo. Nyirinzi atese ko wangiriye mu nzu utambwiye, tabwira nawe ubwo nimbwira ukuntu byagenze, ni nanjye duhuriye hano. Mbese ntawamenya ibintu by'Imana. Ariko nageze aho ngaho nabaga, uwo mugabo ngo yajyaga akura amabati ku nzu, ariko nahagera nta muntu yigeze akurira ibati ku nzu ngo yananiwe kwishyura, ahubwo mbese hari igihe ubwo yajyaga aza kunyishyuza nkamubwira nti rwose ihangane nanjye ntegereje Imana. Noneho rero ubwo bituma n'abandi bose azajya bihanganira. Ubwo hari n'igihe yandekeye nari mugezemo 12,000, arambwira ati uko uzajya uyabona ariko uzajya uyama. Ubwo nabona 1,000 nkakimuha, nabona 500 uko nyabonye nkayamuha. Noneho bigeze aho maze kumwishyura hasigaye 500, arambwira ati noneho ntako utagize ndaguhariye. Nuko rero iyo nzu nayimazemo imyaka 4. Noneho muri iyo myaka 4 nza kwimuka, nimukira aha mu yindi nzu. Iyo yindi nyimaramo amezi 4, nza kuhava nimukira mu yindi. Iyo yindi nimukiyemo nayimazemo amezi 7, kujya kuyimukamo Imana ikajya imbwira iti ndakwimuye. Noneho kujya kwimukamo Imana yarambwiraga ngo nkwimuye kandi neza. Kujya kwimukamo rero nabuze amafaranga yo kwishyura inzu, ubwo nabwo nyine banta hanze, ariko njya gucumbika nyine abana bajya ukwabo nanjye njya ukwanjye, ku buryo nyine abantu bo hanze ntawamenya ukuntu byagenze. Noneho aho mbonye inzu nza maze kubona amafaranga nshaka inzu nyine twimukiramo, nza kuhava njya mu yindi. Iyo yindi Imana ikajya imbwira ikambwira ngo ndakwimuye. Noneho naho nabaga ikababwira ko ibubakiye. Noneho nza kugenda rero ngiye mu kazi. Ngeze mu kazi mu gutaha nsanga inzu yaguye. Noneho nsanze inzu yaguye, ubwo nasanze abana bari kwa nyir'inzu, nanjye nyine ntangira gucumbika ukwanjye. Noneho ko mbere nababwiye ngo najyaga nkora ibiraka nyine byo gufura, ubwo ngubwo nari narabaye umutayeri. Ukuntu nabaye umutayeri mba aho muri ka kazu nashyiragamo matora ntigemo, aho ngaho niho natangiriye kwiga ubutayeri. Ababikira aribo batangiye kunyigisha, niga imashini bayinyigishije ku buntu, ibikoresho byose barabiduhaga nta kibazo. Turangije kwiga mbona baduhaye n'imashini turazicyura. Ubwo najyaga nibaza ukuntu abana bazabaho niga imashini,
ariko muri ibyo byose nagiye mbona Imana ibana nanjye mu kwiga. Ntabwo abana baburaye, ntabwo mbese nta kibazo twigeze tugira, mbese Imana yagiye iba mu ruhande rwacu. Ubwo maze kwiga hari abavandimwe bampaye iseta ntangira gukora ubutayeri. Nyine dutangirira ku myenda y'abanyeshuri, niyo natangiriyeho nkora, ariko ubu ngubu Imana ikajya igenda imbwira ko izajya ingirira neza. Ubu ngubu nzi kudoda, n'iyi myenda nambaye niyo nidodeye. Urabona ko nta kibazo ifite. Mbese nambaye ubusa Imana ikajya imbwira ngo nzakwambika uko ikigori cyambara, niko nzakwambika. Nta nkweto ngira, nambara inkweto zidahuye. Mbese hari naho nigeze kugenda, ngeze hariya ku Karambo, umuhungu yinjira muri butike agiye kugura inkweto. Noneho nagiye kubona mbona asohokanye kambambiri. Icyo gihe nari nambaye ibirenge, mbona asohokanye kambambiri. Noneho azisohokanye ndahagarara ndavuga ntiwabona buriya agiye kuzambara. Noneho ahita akuramo mu ishashi, akuramo za zindi yari aguze aho ngaho hasiga izo yari yambaye. Ubwo nanjye nyura inyuma nk'uvuye muri butike, mpita nambara za zindi yari ataye aho, ubundi nkomeza urugendo. Ariko mu bintu byose Imana ikora, mbese ubundi ibintu byose ibikorera kwiyubahisha, kandi ikintu cyose ikoze kiba ari cyiza. Kandi nanjye byambereye byiza ko muri urwo rugendo, mbese nubwo umuntu aba acurwa ariko agenda akomera. Ndashima Imana rero. Umuntu niwe wigeze kutwigisha aratubwira ati aho uko bisa kose, mbese uko turi biruta mbere. Natwe aho tugeze mbese biruta mbere, biruta uko twari turi. Nabaye muri izo nzu z'ibyondo. Hari umumama yari umuhanuzi, rimwe arampanurira rero arambwira ati ngiye kukwimurira ahantu, kandi aho ngiye kukwimurira ni ugukoropesha itorosho nta rakirete. Mbanyimukiyemo, ngezemo. Rero iyo ugeze mu kintu nibwo wibuka ikintu Imana yakubwiye. Mbanimukiye mu nzu nyine ya shamburete, ariko ifite agakingo ku muryango. Nibwo rero natangiye kuba mu nzu ya sima. Ubwo ntangira gukoropa, nyine ntangira gukoropesha itorosho. Imana imbwira ko izajya imperamo umugisha. Iyo nzu nayigiyemo, iyo nari ndimo yari imaze kuguruka. Noneho iyo nzu nyibamo, Imana ikajya imbwira ko igiye kunyagura. Nza kuyimukamo, nimukira mu yindi bari bamaze kuvamo y'icyumba na salo. Urumva ko nari ndimo kugenda naguka. Noneho rero muri ubwo buzima n'ubundi nicaraga ku tuntu mbese tw'udukombe. Hari naho nageze nsanga bataye intebe ya sheze. Ndababwira nti iyi ntebe mwayinyihereye. Ubwo barayimpa, mbese nanjye nkajya mbona mbaye umuntu w'umuzungu kubona sheze mu nzu yanjye. Mbese hari izina bakundaga kunyita, bakunda kunyita Butayu. Bakunda kunyita Butayu. Nakunze gusenga, muri ibyo byose nakundaga gusenga cyane, amasengesho y'ubutayu. Ariko nyine Imana ikajya igenda ibana nanjye. Imana ishimwe rero. Ndashima Imana aho igejeje ikora. Noneho rero muri iyo nzu ngiye kubona mbona impaye, ntangiye ubuzima. Noneho mbona ngeze muri iyo nzu y'icyumba na salo, mbona nguze matora y'ibihumbi 45. Ndavuga nti mbaye umuzungu. Kubona intebe iwanjye ukabona matora. Mbese noneho naragiye ngura mare. Ubundi twabikaga mu mifuka imyenda, mu ntuza, muri bya bikapu nyine by'amashashi niho twajyaga tubika imyenda. Noneho ngura imare ya 7. Ejo bundi nibwo nabwiye abana nti muze twicare. Turicara dutera umubare
w'ibintu mbese biri mu nzu, turavuga tuti nk'ubu hagize nk'ikintu kiba mbese bikaba ngombwa yuko dushyira ku isoko, turabara tubara iyo matora ifite agaciro ka 45 niko nayiguze. Noneho turavuga tuti nk'ubu tuyishyize ku isoko wenda tuvuge ko baduha nka 20, iyo mare yo mbese imaze gusaza. Noneho ndeba izo ntebe nsanga nazo ntibansubiza 20. Noneho ndeba agaciro k'ibintu mfite mu nzu ndavuga nti ariko byonyine kuba mbifite mbese nkumva nshimye Imana. Ubu ngubu aho nabaga nari mamaze imyaka 6, ubwo nabaye muri izo nzu ngenda hari zo nishyura 5,000, 1,000, 3,000, 6,000. Izo nzu zose nagiye mbamo zagendaga zinanira kwishyura, mbese nta nzu n'imwe nigeze nshobora kwishyura. Nuko nyine twagiye tubicagagura, ubundi ni ibintu birebire mbese utamenya, ariko aho igejeje ikora ndayishimira. Abana barakuze, ubu ni bakuru, umukuru afite imyaka 21, ntazi se, ntaramubona, mbese naba nzanamubona ubu nsenga Imana nyibwira ngo wanyerekeye umwana se. Umukurikira nawe ntazi se, ntaranamubona. Ubu ngubu we wa 3 niwe uzi se, nabo nyine baramuzi, ariko muri ubwo buzima twumva dukomeye, mbese twumva Imana iri kumwe natwe. Imana niyo yambwiye, irambwira ngo sinzongere gutekereza ku bantu, irambwira ngo ajya bariyo mpangaho amaso gusa. Ndashima Imana rero, ubundi ni birebire. Ubu narimutse, iyo nimukiyemo ifite ibyumba 2 na salo. Ukuntu bayimpaye nabyo ni Imana, mbese njye mvuga aho ariko bayintije atariyo nkodesha. Kuko urebye iyo nzu ukareba n'amafaranga nyishyura, mbese ntago bihuye, ntibihwanye. Ndashima Imana rero, ni umukozi w'umuhanga. Nasomye ijambo rirambwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ubwo rero ijambo ry'Imana twagiye dusoma ni rirerire kandi ni ryinshi. Hari ukuntu Imana yagiye imbwira ikambwira ngo izanyicaranya n'abakomeye, avuga ngo ntiyakwicarana n'abantu bakomeye gute. Ariko urumva nyine uretse muri iki gihe cya corona, ariko mbere ya corona najyaga mvuga ubutumwa, nagenda najya kuvuga aho nsanze umushumba, pasiteri, mbese tukicarana, avuga nti koko iyi ni Imana, mbese nkumva nshimye Imana. Haleluya, Imana ishimwe. Rero ndashima Imana ko ari umukozi w'umuhanga, ubundi ndi umuvugabutumwa rwose. Ndashima Imana rero, nuko nyine twagiye tuvunagura kandi igihe kiba ari na gitoya, ariko nabwiraga mbese abagize ubuzima bumeze nkanjye. Imana yigeze kumbwira, irambwira ngo ibyo nagukoreye, ngo nakugize indushyi nyuma y'izindi, kugira ngo n'izindi ndushyi zose zizakumva zizabashe kuruhuka. Mbese Imana yagiye imbwira amasezerano, hari ayo nkandagiramo nkavuga nti rirasohoye. Mbese ubwo navuga ngo asohoye ni makeya, ariko ayo ntegereje ni menshi. Kandi hari ukuntu Imana yambwiye, irambwira ngo rimwe risohoye ryonyine mbese ryantunga rikansajisha. Nko muri corona hari ahantu abana bakina umupira, najyaga kubona nkabona batuzaniye umuceri w'umutanzaniya, bakatuzanira agashumba, ibishyimbo. Mbese Imana iragenda iradutunga, itubeshaho neza, nkabona amafaranga arinjira. Nk'ubu nasohotse mu nzu, mbese nta kibazo dufite cy'amafaranga n'ibyo kurya. Kandi nkora njya gukora, ntago nigeze nywa nk'icyayi cy'amata nyiguriye, reka. Ariko muri corona Imana yanguriye amata, nkanywa igikoma cy'amata. Mbese Imana ibana nanjye. Ndavuga nti wa Mana, ushatse wanangumisha mu rugo ukajya untunga, kuko ngewe kwitunga ndabona
ndashima Imana rero kuko ni umukozi w'umuhanga. Imana yacu irakomeye, ntacyo nayishinja. Mbese ijambo niryo ryatubwiye ngo nubwo itangira ryari ritoya ariko iherezo mbese riba rigari, riba rirerire. Turashima Imana rero aho igejeje ikora. Imana ishimwe, kandi nyishimiye ko nkomeje muri uru rugendo. Mbese icyo mpanzeho amaso ni imbere, ntabwo numva nasubira inyuma. Ndabwira rero abanyumva kugira ngo bakomere muri uru rugendo. Uwatangiye urugendo rw'agakiza ndetse n'utarakizwa, namubwira ngo inzira ni kuri Yesu. Ubwo rero wahuye n'ibintu bimeze nk'ibyo nahuye nabyo, nakomere. Ntawe Imana itakura umuntu, nta naho itageze umuntu. Nuko wenda umuntu aba atanze ubuhamya mu gihe wenda Imana itaragera aho igeze umuntu, ariko njyewe ndicara nkavuga nti aho igejeje ikora mbaye nyishimiye. Kuko niyo nirebye n'ibiro mfite, nk'ubu mfite ibiro 57. Mbese ndavuga ngo wa Mana urakomeye. Mbese nkibuka cya gihe ndwara bwaki, ukuntu naryaga bya bindi byo muri centre de santé, ariko ngeze mu nzu y'Imana nsanga harimo ijambo ry'Imana, abaririmbyi bararirimba, mbese babwiriza bakabwiriza, abatanga ubuhamya bakabutanga. Nsanga ya mvange naryaga centre de santé no mu nzu y'Imana imvange irahari. Noneho iyo mvange y'ijambo n'indirimbo n'iki, iyo bije bikakujyamo, mbese birakubaka, mbese ukaba utasubira inyuma. Si ukuvuga ko ninjiye muri korali hano nyine nsengera mu Gashyekero, hano kuri ADPR. Ninjiye muri korali nkubitaniramo n'ibintu ku buryo iyo mba ndugwa mba naraguye, ariko kuko wari umuhamagaro w'Imana, mbese yaramfashe irankomeza, na n'ubu mbese ikimfashe nk'uko yabimbwiye ngitangira. Mbese numva nta kizamvunura mu biganza byayo. Imana ishimwe. Reka dusoreze ahangaha, wenda tuzakomeza ubutaha. Imana ishimwe. Reka dusenge rero. Imana turagushimiye kandi turakubashye, izina ryawe nirishimwe. Tugushimiye ko uri umukozi w'umuhanga, kandi ngushimiye ko ntaho utakura umuntu, nta naho utageza umuntu. Ngushimiye imirimo myiza yawe wagiye ukora, ukayikora kuri twebwe. Ngushimiye imigambi udufitiye. Ngushimiye mbese ko ntawe uhwanye nawe, urakomeye, ntuhinduka. Uko wari uri kera n'uyu munsi ni kuri, izina ryawe nirishimwe. Urakoze rero. Ngushimiye imirimo myiza Mana, na n'ubu ugikora kuva mu bwana kugeza n'uyu munsi. Ndabigushimiye rero, izina ryawe nirishimwe. Urakoze, ndabigushimiye ni mu izina rya Yesu. Amen.